hanyuma uyu mukandida byamugendekeye bite ko atarahiye uyu nguyu bakuyemo wo muri ni Green Party harya wowe uvuga hari umugabo naze mbona uriya n'uwo muri FPR wo muri FPR byamugendekeye bite ngo kambivuge ntabisoma kuko nabikishima amaso uriya higeze kubaho igihe abaturage b'iwabo bamushinja ko yakoze jenoside banamubonanye ngo imbunda atanga n'amabwiriza kuri bariyeri bahana barafite n'akabara akoramo ngo niba karaka ihuriro ry'abantu bakoranaga mu karere ngira ngo kuko yari ashinzwe urubyiruko mu kahe karere yari reba mu isomero ko yabakaye kuko uri muri reportinga hanyuma nanjye bitega amatwi erega buri nanjye hari ibyo mba ndimo mpugiyemo nawe uhugiye mu bindi iyo tubihuje niyo mpamvu biryohera abantu yego ngaho nanjye binsomere kugira ngo hato ubundi nkabivuga ntabisoma biba byiza cyane ariko iyibutse iyo byanze iyibutse nk'umuntu wabinyuzemo yibutse kuko wibeshya akarere byaba bipfuye ariko gusa ni Rubavu bamurabutsweyo hitwa Igisenyi icyo gihe ubu byumve ko bamubonye ajya kugera ku rwego rwo kujya kuri lisite gute se ko yaravuye iwabo yaragiye ahandi komeza ameze nka wa mupasiteri ni Muhanga ameze nka wa muhanuzi wafatiwe Cosmos wafatiwe Cosmos hari inyuma gutya ari wo mu rutsiro harimo gukiza abantu indwara ni komeza ako kantu wagiye ugaba nkahita ngasubiramo ko kagenze ni Muhanga waragiye kuba umudepite arashinzwe gukora jenoside ariko buretse gatoya nta DPC nawe twabonye yego nawe ni w'Inyanza hariya uko ufite amakuru ye bimeze bite ufite amakuru yatubwiye ariko ko biri kose ashobora kuko harandi yakoreraga bamujyanye Inyanza abantu babambonye ariko wisi wa wundi ninde nuko bitangira komeza hano bagira bati abarokotse jenoside wo mu mirenge igize agace ka Ndiza mu karere ka Muhanga barashinja Germain Musonera bahamagara Jerimani wari ugiye kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko kubicira ababo muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 n'uyerega twe ntago turabashinja cyaha oya turasoma ibyanditse wikote uvuga n'ikinyamakuru wikotinzeho ndi gusoma ku kinyamakuru Kigali Today yes ariko nabonye n'ibindi binyamakuru byanditse ariko ngende kuri Kigali Today abarokotse jenoside bavuga ko Musonera yari afite imbunda mu gihe cya jenoside kandi ko yajyaga mu bitero byinshi abatutsi ikanyanza niba ariko bivuga mu murenge wa Kiyumba bakaba basaba ubutabera dore ko uwo Musonera yangiwe kurahira mu bakandida depite w'umuryango RPF Inkotanyi agasimbuzwa undi Kabega Jean Marie Vianney umwe mu bagize ishyirahamwe ry'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu yahoze ari komine Nyabikenke avuga ko mu buhamya bwatanzwe n'abarokotse bavuga ko Musonera mbere ya jenoside yari umuyobozi ushinzwe urubyiruko muri komine Nyabikenke ukana ko urubyiruko sene nakakubwiye avuga ko mu mpera za 1994 hari ababonye Musonera Igisenyi uri mu karere ka Rubavu ariko atazi niba yari ahungutse cyangwa yaba yarabaga aho Igisenyi ariko akigera Nyabikenke yarezwe n'uwarokotse witwa Illumine ko yamwiciye umugabo icyo gihe ngo Musonera arafunzwe ndetse agezwa muri gereza ya Muhanga bamushinja ibyaha bya jenoside yakoreye i Nyabikenke muri jenoside yakorewe abatutsi aho ngo yahamagaje igitero cyo kwica umugabo w'uwo mubyeyi agira ati Musonera Germain yacuruzaga akabari kabishyize hamwe bakoreraga komine Nyabikenke babyumvise bya bindi ntangiye kuzamo muri jenoside yakorewe abatutsi uwitwa Kayihura wari umututsi yavuye i Kigali ahungira i Nyabikenke ahageze interahamwe ziramumenya zishaka kumwica asaba ko babanza kumubabarira akabanza kwigurira icyo kunywa ngo adapfana inyota akomeza agira ati bamuhaye byeri koko kandi ni Musonera wari macuruza aho kumufasha gucika interahamwe ahubwo aramuhumuriza baramucuza ku buryo bagiye kumwicira ku cyobo cy'ikanyanza yambaye akambaro k'imbere gusa mu bandi batanga bamwe bavuga ko ngo babonaga Musonera afite imbunda ari kuri bariyeri kandi yagaragaye mu gitero cyinshi witwa Emmanuel ndetse hari n'ahandi yagaragaye ajya guhiga abatutsi amakuru avuga ko Musonera yafunzwe ariko abaturage ntibazi uko yafunguwe yengo ntibanazi niba yaraburanye cyangwa ataraburanye cyakora
hari abavuga ko yaba yaratanze ruswa, bavuze yaba, agafungurwa ataburanye. Amaze gufungurwa, utu tuntu dukurikiye twumve neza, reka ntege amatwi. yahise ajya gutura i Butare, ubu ni mu karere ka Huye, akigisha muri groupe scolaire officiel de Butare, aho ngo yavuye ajya kwiga muri kaminuza y'u Rwanda, nyuma akava ajya gutura i Kigali, ku buryo nta yandi makuru abarokotse bo muri Nyabikenke bigeze bamenya. Baza kumubona noneho ahatanira kuba intumwa ya rubanda. Yatsinze, ubwo nyine yashyizwe ku rutonde. Hano umunyamakuru ati byagenze gute ngo Musonera kurwe ku rutonde rw'abadepite ba RPF Inkotanyi. Okay, ako niko ntegereje. Hakurikijwe ibaruwa uyitwa Munganyende Jeannette yo kwa 17 Nyakanga 2024, uwo mubyeyi akaba umukobwa wa Kayihura Jean Marie Vianney wishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mu yahoze ari komini Nyabikenke. Yandikiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB asaba ubutabera. Muri iyo baruwa Munganyende avuga ko mu 1994 ubwo jenoside yabaga yari muto kuko yanemereye ikinyamakuru Kigali Today ko yari afite imyaka 6, bityo akaba atarabashije gukurikirana Musonera ku rupfu rwa se. Munganyende avuga ko ubu atuye mu karere ka Gatsibo, ariko yaje kumenya amakuru ko Musonera yagiye iwabo muri Kiyumba ahahoze ari komini Nyabikenke kwiyamamaza. Abamubonye bagatungurwa nuko bamukekaho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi. Munganyende yandikiye RIB ayimenyesha ko Musonera ari ku rutonde rw'abakandida depite b'umuryango wa RPF Inkotanyi kandi akekwaho ibyaha bya jenoside, bityo ko basuzuma ibye yahamwe n'ibyaha akabihanirwa. Akabazo k'amatsiko, ahangaha se ni gute yaje kwisanga ku rutonde ayo makuru ataramenyekana kweri? None se kakane ubwe nukumve neza, kugenda yimuka yimura ibirindiro bamubonye Gisenyi, ntibamenya niba ahungutse cyangwa se hari ukundi. Nyuma ubwo ni Nyabikenke, baramufata baramufunga, ariko ntabwo abantu bamenye niba yaraburanye cyangwa ataraburanye. Ubwo wenda baramuguze, nta nubwo yigeze agira amahirwe ngo Gacaca imukurikirane. Ajya gutura i Butare, yiga kaminuza ari i Butare, arangije i Butare ajya i Kigali, yisanga noneho yisanga abaye umunyapolitiki. Ingendo nyine nawe urabyumva, ingendo hose kugeza no munsi ari mu rugo. RIB yaba yatangiye gukora iperereza, ako kantu ntabwo wakambwiye. Ndebe ko hari ako bavuga, reba niba ashobora kuba wenda hari ukuntu ari mu kubazwa wenda byimbitse kuri ibyo bintu, kugira ngo wenda nawe yisobanure. Monami umunyamakuru aragusubiza rwose kugeza uyu munsi mu ijwi ryawe nta makuru y'uko Musonera yaba yaratawe muri yombi, usibye gusa kuba yarasimbujwe ku rutonde rw'abadepite ba RPF Inkotanyi bagomba kurahirira uwo mwanya. Birumvikana ntabwo yari kurahira hamwe izo politiki. Buriya RIB ishobora kwikumaza gukurikirana uburyo yavuye muri gereza ifatanyije n'izindi nzego. Yego, barebe uburyo yavuyemo. Hari igihe wenda yaba yarabihaniwe cyangwa se yarabaye umwere, nabyo birashoboka. Ese nta wundi mudepite baba barabwiye umutwe umwe wa politiki ngo nabagiye si muri Green Party? Urabimpa maze kuvugana n'uyu mugabo. Waramutse neza.